Dutangira umwaka mwiza wa 2026. Umaze iminsi utekereza kuza kugura inyubako nziza nk'iyi mu karere ka Rubavu, mu mujyi wa Rubavu, ku mafaranga makeya cyane. Iyi nyubako tubazaniye, turaje tubabwire ibiciro. Stay tuned. Hano rero hafite ibyumba bine, salon, salle à manger, douche na toilette mu nzu birimo. Ikibanza gifite ubuso burenga 600 kandi gikora ku mihanda, kandi ni hafi na kaburimbo muri metero nka 200 gusa. Ndavuga kaburimbo nkuru iyi ijya Kigali, ihuza umujyi wa Kigali, Musanze ndetse na Rubavu. Hano hantu rero turi kuhagurisha kuri miliyoni 35, harimo ibiganiro. None se banza ubereke hariya hepfo, mbereke choix tugiye kuhavugaho. Hano hantu ushobora kuhashyira inyubako. Inyubako wahashyira ishobora kuba ifite ibyumba bitatu na salon. Ikindi, tukaba duhujwe na parikingi nziza hano ihagije, kuko hano hantu hakisesinga ku muhanda. Ikindi, ibikorwa remezo byose birahari, ni hafi y'ibitaro, ni hafi n'amashuri. Hariya hirya hari amashuri yitwa Epegisa. Murumva ko hano hantu ari heza cyane. Ikindi rero, kuri iyi nyubako ifite amabati, igisenge gikomeye inyuma hose n'amatafari ahiye. Murabona ko yubatswe neza, kandi na fondasiyo yayo nabonye ifite umusingi mwiza, umusingi muremure cyane. Murabona ko na portail cyangwa urukuta rwose ruzenguruka iyi nzu ari itafari rihiye. Muri make, hano nta kintu na kimwe basondetse, ibintu byo kuvuga ngo haracika inkangu. Murabona ku musozi ukuntu hari protégé, hameze neza cyane. Ntitwasoza tutageze mu gikari. Karibu tujyane. Yes, igikari hano duhagazemo ngiki, igikari cyisanzuye ushobora kuba washyiramo ibikoni. Murabona iyi nzu irimo ni icyumba kigari cyane, ushobora kukigamo ibikoni. Kandi murabona ko hano hari inzira iva mu nzu ihingukira mu gikari, nayo ntakitwaye. Hano hantu rero harakomeye kandi nta gikorwa remezo kidahari. Icyo usabwa gusa ni amafaranga miliyoni 35 ziganirwaho, tukagutuza mu mujyi wa Rubavu, kuko Gisa yose, Rugerero yose, n'ahandi henshi hatandukanye hano mu mujyi wa Gisenyi nka Nyamyumba, aho hose izo zone zashyizwe muri zone y'umujyi wa Rubavu, niko igishushanyo mbonera kibigaragaza. Muduhamagare kuri 0788387555, turabarangira imbuga zacu zose, ni GC cyangwa Gisenyi Komisiyoneri. Mujye mukore follow, subscribe, like, share, bigere kure. Dusoza, dutoza, dutangira umwaka mwiza wa 2026. Ibihe byiza, turabakunda cyane.